ndakubaza medi reka nkubaze yava muri state akajya kuri mu mini state akayivamo uburese gato reka nkubaze hari giba babukinga ibitaramo ashobora kugera kamara n'icyumwe atagaruka muhira siko bimeze ariko bari mu kazi abari mu kazi ngaho turi amafaranga nguyu fafa yishyura ibitaramo arabahostinga amafaranga yakoreye muri icyo cyumweru yagiyeyo ngiyo azayishyuramo azayakuremo na transport nonsense ku buryo ntabwo bishoboka ibyo ni byo nawe urabizi ibyo ni kukubwira nubwo ntarakwisobanura neza ariko urabyumva nabyumvise wowe uravuga ko umuziki uri umunyarwanda ntiwagutunga nanjye nabyemeye wonyine ntiwagutunga rero ntabwo gahunda ndi kuguha urugero The Ben nagera muri Amerika akabyara azagenda nka Medi uzabireba nta munyarwanda dufite muri Amerika cyangwa muri Canada uko ninde Clarisse uracyamubona aririmba ndakubwiye Clarisse ntiyageze muri Amerika reba ukuntu yasoraga indirimbo yageze muri Amerika arazima dufate emi uyu munyamunyamo uriya munyamurenge yageze muri Amerika atangira gukora umunsi yazanye umugore uriya mwana avanye i Kigali yahita azima kuko se gutwa uriya mutipe waririmbanye na Medi uko ayikora ayikora he ngira ibitaramo yitabira uriya wo muri Canada niwe utuye Vancouver niwe ucomaga akagenda impamvu nawe umugore we wasanga bakuri Orfeya muri Canada ho ubuzima buroroshye ntabwo ari nko muri Amerika bashobora kumushyira kuri Burasa umudamu akaguma mu rugo umugabo akagenda agapagasa yarangiza akamanuka i Kigali cyangwa akajya muri ibyo bitaramo ikibazo ni mariage cyangwa ikibazo ni imbere ni umwanya iyo hamaze kuzamo umwana umugabo wibuke ko wibuke ntabwo umwana yamusigira nde mu Rwanda birashoboka niyo mpamvu ubona kinyusi none se ubundi bo barabiriranwa mu rugo none se reka kuri muzima oya nsobanurira ukuntu umwana yatuma kuririmba ko bihagarara yenda expenses zigendana nabyo niza atabona no uburetse gato ni ukuvuga ngo ariko se dani waje ukamfasha cyangwa n'abandi bazi bafashe bari kunyumva ibintu ndi kuvuga ikibazo nawe rero ndushaka ngo gikomeze gukumarira amabuye arabiye wese ariko urabizi ntabwo ni ukuvuga ngo ntabwo iyo ufite umwana muri Amerika mugomba kubadirishana keretse hakora umuntu umwe umudamu ari wowe ukora ugashobora kwa fordinga ugerageze kunyumva sande uramutse ukora ukabasha gutunga urugo umudamu adakora akabasha gutekinga cyangwa ku mwana akamutwara ku ishuri bisi ikamugeza ku muryango amutegereje akamwitaho akamutegura ntabwo wemerewe kumusiga mu nzira ya 33 ari wenyine tubeseriye siza turi kubyumvikana ndabyumva kabisa none katubaze reka twemere ko The Ben cyangwa n'undi wari we wese muri Amerika ashobora gukora amasaha menshi agakora ku buryo azafunga icyumweru cyangwa ibyumweru birakajya muri ibyo by'imiziki ye umudamu akaguma mu rugo akita ku muryango n'umwana hanyuma uyu nguyu akafundinga bizi z'urugo ku buryo na kiriya cyumweru kikiho azaba hari umudamu ntagiye gukora ninde muntu uzamuha akazi agakora hanyuma noneho igihe cy'ibitaramo agahagarika akazi kandi ntibishoboka biragoye ntabwo bishoboka bifite bisaba kugira ngo umugabo kugira ngo abashe kumanaginga izo bizi no mu modoka bayishyure tekike ya ku mwana n'ibiki umudamu agomba gukora ninjoro umugabo agakora ku manywa cyangwa umugabo agakora ku manywa umudamu agakora ku manywa umugabo agakora ninjoro siko bimeze ariko se abadafite abana bo ko babivuyemo wa mugani wawe urugero ni nkande abo bakobwa bavuga se baracyaririmba abahe bacari na nina bavuye mu Rwanda barashwanye bavuye mu Rwanda batakiririmba uyu reka kuvanga ibintu cyari na nina uretse gato ubundi cyari na nina bakaba bakurikiwe n'amategeko cyari na nina bavuye iyo umuziki warazimye baravuga se uyu muziki tuwuvanyemo iki ko tugiye kuzima nka makonikoshwa ntabwo ntaho dutandukaniye na rafiki ko basubiranye mu makuru ntibiri basubiranye kubera impamvu imwe kugira ngo babone visi batwara muri Amerika niyo mpamvu basubiranye uri kunyumva baravuze si ni ikihe kintu basubiranye kubera viza nta kindi kintu cyabasubiranije bari batandukanye kuko muyoboke yari basengeye muri Kiwundo ariko se wa mugani Godfrey ntiwawundi waririmbanaga se na Platini we ko ataririmba inde neme
Ninemeye ninde haraje yitwa ntuzo tiye. Baramubwiye ngo nta munyamurenge wakijwe n'imiziki y'isi ngwino wige uje mu ishuri uzatabara igihugu cyanyu. Ntuza. Wa munyamunyamu ntuza. Hariya ntuza we nta ukora umuziki wa mu wa mugabo hayitwa nde haryara. Safi. Safi se. Safi nta ukora umuziki. Safi Safi. Safi se ntiyazanye na Yudi takananirwa kumwe. Safi, Safi se afite umudamu. Eh? Ingaragu. Ingaragu z'ubu zirakora tu. None se cyagiye twajyaga tubara abahanzi baje muri Amerika cyangwa muri Canada tukabona mirongo. Nta n'umwe ukora dore muri abo bose nta ukora umuziki mu Rwanda. Inde se umutare gabarihe. Yageze muri Australia umudamu amuvana mu mujya mutwara mu cyaro amutwara icyangu ho muri Australia. Yororindo. Umudamu arakaze. Kadete yafashe Gabara avuga ati hano bagukunda ari benshi nyura hatugende amutwara mu cyaro ahantu arahinga hingishizuka arahinga avuye mu buhanzi mana Gabi akusinagiye mubaza makuru so icyo cyatse kukubwira mbere yuko tugaruka mu kibazo cya Nobuja n'abana nani Shondo Roketa akomeje kumwambura kandi banagira bagakora ibintu by'amakosa turabigarukaho nimutekereza ko twabyibagiwe ariko ntabwo bishoboka ko akora umuziki uri hanze ufite umwana n'ibikunda utanafite n'umwana nago ntabwo byoroshye biragoye nabyo my friend ndaguha urugero mbwira umuhanzi nakavuyo kavuye iwabo bava w'umukire byaramunaniye akiri muri Amerika so indirimbo bita njonogo gusa ibaze gusa indirimbo kayita njonogo ntabwo barari abahanzi n'abantu bakundaga umuziki bakunda iby'abahanzi akumva ko agomba kubijyamo bitewe n'ukuntu yavukiye mu mujyi akavuyo ntabwo yari umuhanzi bakagira abandi bakora inde urugero Kamishi yamanje akamenya kwambara Kamishi ariko Kamishi ariko gukora indirimbo Zubeda niyo Zubeda niyo aheruka so ibi tuvuga ntabwo bishoboka so ikintu ngiye kuza meda kaza kabesha abantu ngo muziki ngo yawuvuyemo medi ntabwo yavuye muri sekira kuko yarabyanze cyangwa ko yarakunzima sekira yamuvuyemo turi gusesengura abahanzi n'akasa mutwe ubu ngubu tuva muri space turi abantu babiri mbaye nka bamunyamurenge ninge na Uswakimu abandi muri forode muri sandokima kandi umufite boutique nuva ngo aya masaha turi kuvugana muri iyi space ura muri Twitter muri X kuri edikota yabo bari kwara iyi space irimo abantu babiri nige na Uswakimu gusa kandi ayisubizaho zigu ntabwo bishoboka nuva ngo muri space nicyo kintu kibabaje ubu ngubu muri Elon Musk cyangwa ira company bari kureba muri space iyi space irimo abantu babiri nige na Uswakimu abandi ntabwo amaro bari kubabona mumeze nka zampunzi z'ubwongereza zinyura mu mazi nta n'umwe ubazi nuva ntabwo bari kubabona muri ubukuntu muri gihombo kuri nge tubaye batatu urabona birababaye nanjye ndongeranye isubizeho niba ari ibyo Godima shaka boutique kubera ngo mwarangiza ngo muje guserebura indirimbo ya Medi uretse gato ngo muje guserebura indirimbo ya Medi ngo imaze ngo ngize miliyoni ijana imaze imyaka itandatu Jesus God muri iki kinyejana koko miliyoni ijana mu myaka itandatu Godfather nza aha ngaha ntararirimbye ntaho goza ngakunkumura miliyoni mirongo itatu mu minsi itatu cyangwa you people wake up social media muri iyi minsi cyangwa izi mbuga Twitter ihemba neza kurusha Google unanani YouTube sizina mubizi none hanyuma biba bizamwishyura so Medi warazimye kuko udafite umwanya wo kongera kuririmba tubyemeranye gutyo ubyange cyangwa ubyemere abantu miliyoni ijana ni nyinshi mu myaka itandatu man hanyuma ngiye ngira miliyoni ijana muri iminsi itandatu se ushaka nze kambiri igeho murebe kuri dashboard none se wose gode fata saka sa mutwe singizo ariko se wabuga ariko ko zitakirenga hano ibi ngibi nazo aba ngaba baramfize ahubwo ziraje zishireho abari bagiye ko zitakirenga aha so urumva ibyo twababwiraga ndakubwiza ukuri ariko mukore kuri retweet mugende aho ngaho dore ni foto ya Mutesi Jolly namubonye mu Bwongereza yisize makeup Mutesi Jolly yisize makeup amera nka vampire izo makeup Mutesi Jolly wisize wabaye mubi muri ukuri Mutesi Jolly azo yabyinjye mu maso wagira ngo ngwariwe n'inzuki yewe kandi ngo agiye kutubu ngo agiye muri Oxford wanyibye
izo makeup wa sagarari. Anyway. Mugore retweet igeri yo 2030. So tukiraho Sunday. The thing you have to know ntabwo akora muziki muri America ngo uafording na needs zindi. Ntabwo bishoboka. Oya nanjye sinari narabitekereje ko mu banzi bose dufite muri America nta numwe ukora muziki full time. Inde ya ukora ate se? Ya ukora ate? Arufa rwirangira reka niyo hamva mwira ntabwo tuzigira tugira aho tugera nabahanzi dufite bafite impano bafite inzara ruta n'impano bafite arufa rwirangira aragiye afata arufa rwirangira yatsinze muri taska arongera atsinda batsinze bro daga yari afite impano ayisimbuza igitsina uramuhunga kunda igitsina kubi ibyo bivamo arufa rwirangira geze ubu ngo basiga atwara makamyo yabaye umushoferi w'amakamyo ntabwo wakora umuziki utabanje kuha ubuzima bwawe ngo ukunde ibyisi bindi bishyira iruhande ukora umuziki uzagutunge cyangwa guhombera ariko wowe wungukire abagukurikira ariko hari umuhungu wakoze urimo gukora wa wundi wakoranye ntuzara warimbye bana sinabonye akorara uwuhe uriya wavuze uriya mugore wa semuhungu bintu shaka Shiri wa semu hungu ya mwambu ya shadibu. Nwa siwa za kwa semu hungu wa piki na shadibu. Semu hungu ikinafana shadibu ni shafi. Shafi ya tere ta kato. Shafi ya ni mrele shirishipu na semu hungu. Na kona shadibu. Kitu fiki mbazina ya abicho. Singui ya rika ni hanose. Shadibu ya ni mrele shirishipu na shaji. Na nani ya shafi. Kwa rika ni guseka. Ni kwa kuri. No neho. Shafi. Singuri hano Shafi haza kuboneka amafoto ari gusomana na Semu naye gusomana niba bari kumwe ntago mbizi urumva ntabwo ngiye ndababwira amakuru ya nyayo Eva na Shadi barasara aravuga ati Semu ngunya kupfa untwaye umugabo ariko Semu ngo yaraye musoho kanyagwawe yatwa Shafi ni gahunda Semungu rwose nanjye ntwaye Shafi nako twakiranuka. Nukuri niko gahundi meze. Komeze nshimire ubu turi kuvuga muri space tumaze kuba abantu bane. Goregore. Ayi go komane sewe mwabaye gute ngiye naro mu bintu bya. No urange urabizi ko ntabangangira kuvuga ukuri kutagizwe kubangamira. Kuko yaravuze ngo araririmba. Erega abantu ba gahunda bafite amafaranga buriya abantu erega amafaranga bikuzima. Bafite amafaranga niyo mpamvu ubona nguya ntubona ko aje no mu Rwanda se. Ngaho tubwire ibyo kuzana abeshye semu. Umva ntago mbyese ibyo mwamwe kuvuga nje none mbonye ngakasa mutwe iyo filime nje ngo nsane ariko bisobanura mbere yuko njya kwibyinira muri club. Mbere yuko ujya kubyina dore na Shafari y'i Kigali. Semu icyo twari turi kuvuga twavugaga umuziki mu Rwanda muri Amerika ku muntu ufite umudamu w'umunyarwanda yakora umuziki ukamutunga ukamutungira n'urugo yego komana ari umunyarwanda utagi umva umunye wa buri cyamamare gute nanga umuziki wagutunga uva hano i Kigali kuko ugomba kugenda ugakora akazi k'amaboko ugasanga n'abana mu nzu ari bane batanu kandi ngo ari ibyamamare umva ariko kaceceke mutaza bataza kuza kunshisha umva ariko nyine ntabwo wagutunga nonese ko Amerika iyo utagiye gukora kandi kazi nihe bagutumira si bitaramo ko bidahora biba buri munsi kandi niyo bagutumiye wenda kujya kurimba mu makwe cyangwa kuririmba mu bitaramo katari ibintu bibaho buri munsi ni ikintu gishobora kubaho kuko bakagutumira nka gatatu mu kwezi cyangwa kabiri mu kwezi so none izo ubwo ntabwo ari kuvuga ngo uri buri munsi ngo uri booked so udashatse kandi kazi ujya gukora wasara wow hanyuma twari tugeze rero ku muntu bita Shafi tuti Shafi yabaye nyirabayazana Shafi agira gutya amafoto yawe na Shafi aragenda bakasa mutwe abikibazo icyamamare kazi ati ntibishoboka ko umugabo yagenda mureba yanywe na ibi bintu bibihuha bamwe batire kareka Eric ibyo bintu byari bimeze bite Je Shafi nacyo mfana ubwo mwebwe mubona muri makum naje mbona bintu makuru bya ara amafoto ndi iyo yateje intambara no Shafi is my friend actually ndi Shafi ndi mu bantu batumye amenyekana ba mu promoting kuko no kujya amenyana na Shadi Buse yaciye kuri njye we Shafi kugira mbahoze na Shadi so barakundana inyuma baza gufollowing in love nyina bakundana ariko the things is nango bwe kara amafoto yabaye kibazo agatuma intambara iba ko bivuga ko ari cyo napfuye na Shadi bakenshi
He's my he used to be my friend. I couldn't have to kill him to think in and be, you know. Gusa, now go a river. I'm off to Navy Chalam to say, Navy sounds with nothing. I'll go to Finawe, Ngo Hariji, Ngo Yigis, the queer bonus, and what's your queer version? Have a college at the one way, but I could be Hamaganes. If you see me, I was a shush. Now, wamutije umurongo wawe arawuhamagaza. Yes, ituma na njangirira henzere garanga nanga ari buri mwe washaka kurya fording. Ariko nyine wamutije. Ni 5G. Nyine MTN yabonye yabuze network kumutiza kuri Tigo. Oh yeah. Safi yafite ijwi ryiza aririmba. No. Niba neza nuko afite yaba afite 5G. Azukoresha no kuririmbisha gitari ibyo bindi rero muvuga simbizi rwose ahubwo reka nisubize umutipe hano nemera ni kanisubize no mu tipe kina mu mavubi biramahire apeti ndamusubije biramahire apeti bo muri kina muri kina mu mavubi uturashize uzwe muri kirwa n'ibyamamare uraho bi ngo yitwa Abedi. Aba ntago foro. Kigani bya mamare nyine. Yakinye heshi yakina muri Kipimba ya muri Malawi. Agakina muri yakize muri AS Kigali Police FC. Yego kumva kina no handi hano natazi ndabona ibihugu nabyo. Oya muri Turkiya. Ntabwo narimbiza ariko ibintu by'imipira ntabwo ari ibintu byanjye buri yivuze imipira ni nko kumbwira umwuka wera ntabwo imipira ari ibintu byanjye kabisa. Nanjye sinzi aho biva naho bijya as long as umuntu umwemera nyine kakina. Ariko ibyamamare bimenya nte. So umuziki rero umuziki ntabwo niko bimeze buriya na The Ben yemavu twari tugarutseho gato ya mbere ko tugaruka kumva n'imvano cyangwa ibi bintu biteye agahinda ku byerekeranye n'imiririmbire. Umunsi muzabona amapapamera atwite. Kereta namurekera mu Rwanda. Ntamuzane muri Amerika. Naho namuzana muri Amerika. Bye-bye. Bizaba birangiye. Bye-bye. Bizaba birangiye. The Ben ubwo ngubwo azahita amenya muri wo matanu bagurishiriza daipa nzima z'abana. Amenya aho bagurishiriza amabebero. Twatuna abana banyunguta. Atangira iyi niko bimeze kuko muri Amerika nta mukozi ubayo. That's the reality. Oya, ariko The Ben ugomba kumutandukanya n'abandi bahanzi benshi. Kuko The Ben amaze kugera ku ntera ishimishije. Amaze kugira amakontra n'abantu n'abarwiyemezamirimo batandukanye. Nka nijoro hari kontra yari yasinye. Ahantu twari turi muri Sena Hotel hari sikoronatura yari yasinye n'uruganda rukora inzoga za marikeri. Uranyiruka nk'ijingere ungezayo ariko wakoze cyane kuduko buriya naraye numiwe. Ntabwo dushimishwa no kubona gaho umuntu umwana muto nka ntuza nka Keminike ushobora kumufata ukamugira neza neza bikarangira abaye ofisha avuye muri closet. Biriya bintu byatubabaje. Oya ariko Keminike biga muri Keminike no kumubonera hano. He's my friend. He's my friend for long time. Keminike ngwango iki? He's my friend from long time. He's my friend. Eko kako wabaye gute ariko Godfa ugira iti ku Yesu we. Nese Keminike se nese hari igikuba cyacitse ntabwo abona abakobwa nka 300 banyifotorejeho n'inshuro. Erega mwana ngewe ndi brand
I'm content. Turashize. So no kuvuga ngo communicate kemereke bya bintu twabonye byaduteye igikuba bidutera nubwoba ariko turabyakira nta kindi twari kubikoraho kamanze mubwira se indeste se kemereke kwa bayasinze reka ndebe nibaboneka so biriya bintu byatweretse ko ababana bimwe yarari kuvuga muri space nibyo yakoze twabo twabihuje tubona byararangiye urumva yaramaze guhindura umurongo kandi mu minsi yashize yakoreshaga mango ariko ahise ajya kuri tigo bintu biratubabaza nta kundi tubyakira uko abahungu abagabo abakobwa bakomeje kubura abagabo babo nta kundi Kigali gufasha ite bwana Semuhungu sha Kigali meze neza imfashe neza twari dusohotse nyine mu birori badutumemo bira bya za agara gala event nyine ya dina batumemva nahuyemo n'ibyamare bitandukanye nishimye nahuye n'abafana banjye twagize ibihe byiza cyane kabisa mva abanyarwanda baranyotse ahubwo ubu ngubu muri iyi minsi nari narapozinze abantu bakuzanira amano zibiraka naranze gutangira kubifata ariko ubu ngubu ye gutangira kujya mfata ibiraka by'abantu barwimiza mirimo bamamarize bamama amafaranga none se mwavuze je ngo ndane employment kandi ko ndane employment godisha baba tayanya ngo amafaranga nyi you know yeah anyway so nubwo ngo kigari meze neza mwana hararyoshye twavuye tujya hane hano twimfire numva abantu barasirimusano babana anya kigari afite amafaranga ujya mu kabari ugasanga amazi icupa rimwe ibihumbi bibiri by'amanyarwanda icupa rimwe ry'amazi kandi ari ahantu ubona nyine hasanzwe atari kuvuga ngo ni hoteli y'inyenyeri zingana ehe umva ugasigara bumiwe ariko anyway nuko none se ngo byabereye muri Serena naka yesu be ngo nkwici nese nade ngo hinduye hejuru ngo kandi byabereye muri Serena naka sa mutwe koma ibyabereye muri Serena twabibonye turumirwa ariko nyine biratangaje twabonye The Ben yasinyanye na Muyango abyaye buriya Muyango ziko The Ben yakoze igitaramo cya 2008 Muyango ari bwari kurangiza maternelle ngo nkwici nese azuba ko The Ben akuze cyane ntabwo akuze cyane kuri Muyango arakuze cyane ongeraho cyane guko The Ben na Muyango nk'umwana na papa n'umwana na papa The Ben aracyari muto yabonye ariko ikindi twatunguwe no kubona The Ben yambaye neza kubera iki yambara naba ari kumwe na Pamela gusa kubera iki ari kumwe na Pamela ari bwa The Ben rero twaje gusanga ari kumwe na Pamela agomba kwambara nabi kugira ngo Pamela agaragare so yari yambaye neza berewe mwese mwari muberewe iyo bari kumwese aba yambaye gutumva nawe sinda babona bari ku uyu munsi rero mbibutse ko ari weekend uyu munsi ni random talk turaganira ariko twinjire cyane muri showbiz murabuze ibintu bya politique ntabwo ari ibintu byacu abantu muri komeje kunyandikira ngo Godfather ngo kutatubwira ku by'amatora iby'amatora ngiye ndi umukandida Ibyamatora mujye bibaza Oswakimu niwe ugomba kwabwira ku bintu by'amatora nge nk'ubusizi n'ingi amatora azabera ntabwo z'amatariki ariko abadiaspora mugomba gutora namwe yes we uyu Oswakimu se ni wa undi ukorana na Nonza ho yaburetse gato ukorana na Kenisi eh barakubeshye ariko nawe nyine ukorana nyine kuri TV nanga ari we ugomba kumenya ko amaze kugera mu Rwanda amaze kuba umuroko ugatangira kumenya iby'i Rwanda kiri muri Amerika ntabwo ndumuroko ndakwiyanye tugenda avuga uvuya hoya none se nanga aribyo nanga ari gukorana nyine kuri televiziyo se na Kenisi nanga ari we uyu nguyu Oswakimu ntanga Oswakimu uze kutubabarira utubwire n'ibiza kugukundira abantu bakomeje kumbaza iby'amatora utubwire amatora abantu bari kumbaza uze kutubwira uze kubitunyurira modore ni wowe tugeze muri ibintu by'ubwenge ngiye by'amatora ntimubimbaze murabizi ko ndi mayi ibintu by'amatora Chantal arahari Chantal urabona ariko nanjye ndabizi ariko iby'amatora naje simbi nibere kuri tele nibere kuri tele tuzatora ku tariki 15 zo kwa karindwi kandi tuzatora turamuzi so inde nibuka iyo tariki turakomeza twibukiranya ko itariki 15 z'ukwa karindwi ari amatora election
and we know who we're gonna vote. Him PK, yes. Ugabandi sinze bo candidate ngiye mu candidate wanje ndamufite kabisa bo nzarunda hamajwi yanjye namaze no kuhinduza ni Paul Kagame murakoze mama chatari twagushuhuje Eric Kariu na ina kuna kuri imihanda. Imihanda si ndani zaoni Ntago nari go kukuza. Shantara gukunda. Shantabura. Ya hora gambaza none se ntamakuri ya semuhungu nti turashize. Shantari ndamwibutse mu Canada yo Shantari myaka myinshi ndamwibuka ndiye nabagande muri. Nako ari aba mu Rwanda. Komeza Shantari jambo ni ryawe ma. Yamara ba Canada no? Ya mutinze. Bamuhamagariye urumva rero ngayo nguko so ibi bintu byo kuzajya ntabwo bamuhamagariye Godfather n'umbyutse nawe bamuhamagariye ahubwo se mu ngara urakoze rata mungu mwiza umva Godfather kandi nashaka yuko ugendana ntabwo nshaka gukomeza kuvuga ngo icya mbere kamera z'utuma The Ben yambara nabi ese ni wowe ni uri commuting by mistake cyangwa aba costa ari commuting on Sunday oya na ni connection n'undi uri gucika shanta na uri muracika sasa umba good fun ntabwo abagore batuma abahanzi bata gonzi ko no muri mama muting ko nyende mba ndabumva neza good mother nta nubwo ndi kuyikora ho rwose good mother na Sandy telefone muzikure ibi santa turananye ndaguhobe ngaho twagiye komeza cyambere ma okay na abo good father umuntu amyutinga nanye ngahita ngenda so Mama Chantal manuka wongera uzamuke ni network ni network kabisa manuka wongera uzamuke gatoya Hello murabona atakiri hora mu ba speaker nje ndi kumubona ari mu ba speaker nanjye ni kumubona kandi buri wazi ko yagiye reka nze okay yamanutse reka nongere mugarure kirese ramuse abaye nkusoka muri space akagaruka nese naze ngiye kumukuramo anyway gore karame nabonye abaye atasa mutwe nabonye kemenike amaze kumuhindura anyway nango namuhindi umva ari mu gikari ya muri inbox urebe we kora narumiwe ya muri inbox yawe Godfather yo kuri Snapchat asanga bahita gute Twitter yaranyishe we uno mukore yakomana rumwe ariko nese why bayi kuri but santa zamuka turi heaven uyu muri nuko mutunze reka nyishyire hano hejuru ngiye singe ko ndabona cyane umuntu mutari n'inshuti we ko burasa komera buri yara aragufite ukura no kwiyeza nacyo mpuka santa yagarutse n'uzi kuri kopi kiza aragushumise nyine kada kuvuga wa mwana bahaye akazi muri nuza muri minijiste uwo nuwe hari umwana bahaye akazi akiranyiza muri Harvard University ngo bahite bamuha akazi muri minijiste ko bakwambitse wigize twagiye Shanta fungura twumve nta mujende wabonye uvuye ntabwo mbyitayeho yewe network zafuye Afite experience mu bintu bya technical ya IT nyine mu bijyanye turakumva ari ku rugendo ucika sinzi impamvu
Okay. Na Godmother. Oui. Ntiza ko host gato. No problem. Shanta fatiyo ko host. Nurangiza kuvuga ndayisubiza nyirayo. Turebe. Fatiyo ko host, nta muntu ushaka commuting uri host. Shanta. Ayisumbye ntabwo nyumva. Ni network aze kabisa. Ko host wayimuhaye? Ayi mu ariko yagiye. Network aze ziweze za ziri gupfa. Ndamuha ko host nuri akagenda rimwe. Dega tugaruke. Mhm. Reka dukomeze. Uwo muhungu ngo bamuhaye ngo ubu afite experience y'akazi konzi ko ko mu byo basaba bagusaye mu byango muri dokima basaba ko basaba n'uburambe mu kazi yarafite ubuhe burambe mu kazi wongo wavuye hanze agatamara umuntu arangije muri university ya mbere ku isi wowe aramaze none se ko barangije muri university ya mbere ku isi bivuze ko bagomba guhita bamuhereza akazi nta burambe bw'akazi afite n'uburambe bw'akazi ryo bagende reka ndabazi ndabazi namubwira iki nagende nagera ubwo nyine agiye kuza abayobore urumva ndabanganira ndabazi ndabazi ibingi bitabwo ari ibintu byanjye Chantal na Godima garuka Chantal yagiye ntabwo yagarutse Sherin so ibyo ngibyo byo gutanga utuzi nabo bagahaye no ibyo birabareba ntabwo ngiyewe mbizi tugaruke twigarukire muri showbiz muramushaka kunkira mu ntambwe ndende nitangira yakazi ntabwo ngiye ngibyo mbizi kabisa se muho nawe bakagwedura nawe uvuye muri America wabiyonye simba na compete wabiyonye simba na compete wafunguye ubundi wafunguye ikigo kigira ubundi wafungura ikigo cyantuza cyake wafungura ikigo cyagoregore ukareba ko virus turanye hano ibigo birahari byinshi manse umba birahari ibigo aho ngaho ama sosiyete ari menshi hano of course same hu yawe ya IT domina fungura sosiyete Fungura association yite gore gore. Dore nubundi, dore nubundi gutanya. Watumera nka shondoroketa mu muziki. Shondoroketa ariko ariko amugore ni gutubugaruye shondoroketa. Fatiye ko hose na guhaye. Ndagira ngo mbwiye nta urayima. Kazi nyambure ntuza. Ah kanso. Kana ya ijanta le kandi ayigendanye. So urukumva icyo nakubwiraga? Ah. Reka nongere nyikwambure Abonye ko Chantal yagarutse yimusubiza. Chantal ari kutuvuruka kabisa. Mama Chantal bagusubize ko host. Kandi ngo murashaka kutubwira ko abagore bati. Ntabwo njye menya kuba ko host nawe kandida. Ngaho vuga kuri internet nzima twumve. Byakunze. Internet yari nzima ubwo sinzi ibibazo byabaye. Nabasuhuzaga ariko mujye muzamurana iradukunda basatubwire ko adukunda tubyumve. Aba yacecetse adukunda mu kingo nyori so twari tuge reka ngira ngo wateze amatwi wabyumvishe nane nashaka kukubwira ko ariko wahereye muri America ko wabaye muri Leta Zunze Ubumwe America birashoboka ko umuziki watunga umuhanzi w'umunyarwanda muri America ahanga turashaka kugira ngo tuvane hurujijo tubabwire ko umusore wavuze ko agiye muri gospel atabijyanye n'agakiza nta mahitamo yari afite Ahanga ibindi bintu tubivuga ntabwo ari ukwibasira umuhanzi ariko ndashaka turatanga ingero z'abana b'abasore n'abakobwa bagiye muri Leta Zunze Ubumwe America yewe n'abatarashaka ngo bagire inshingano zo kurera abana babo nta bakozi ba muri America gukora umuziki ntiwabatunga rero kubona umuntu ashobora kuza kifata uburese gato umuntu ashobora kwifata akavuga ati nge naretse umuziki ngiye muri gospel ntabwo ari agakiza hano muri Imana yamuhamagaye ntabwo yari kubona umwanya wo kwita ku muryango we no kujya gukora muziki kujya ngo ajye muri ibyo bitaramo muri za Canada n'ahandi n'ahandi ntibyari gukunda yaratwibye rero yaratubeshye yagiye muri gospel kuko ntandi mahitamo yari afite wakomeza ubitubwira uzatubwire niba ibyo ndi kuvuga ndi kubeshya naze neza turamwakiriye ariko nuko bibaza ariko kuva kujya muri gospel ari ukureka muziki ntabwo ari byo ariko aho naringiye kuvuga ntabwo ari naho ngaho ntabwo nkomanda kuri case y'umuntu ku giti cye gusa nashaka kuvuga ku kintu wavuze ngo kubera gutanga bibero kubana n'iki ngo byo bituma abantu badathriving ntabwo ari ahubwo ikibazo gihari ni kingi
muri North America uretse n'umuhanzi wa muzika umwe artiste wese uzagera ahantu hejuru bikamutunga nka career nubwo yari umukinnyi w'umupira nubwo yari umbasketer nubwo yari umuntu ushushanya umwe artiste wese n'urugero nkaje nange buriya ndiwe no so umuntu utanga mbese nk'akaza mutwe nawe bamuhera ahantu muri kindergarten ahera muri kindergarten bagahita badetecting impano ye barangiza bakamworienta bakurikije impano ye ku buryo arinda agera muri primaire baramaze kumushyira mu clubs aho atorezwa ibyo bintu niba ari music bagahita bamutwara niba azi gukina piano niba afite vocal bagahita bamutwara mu ishuri ari muto cyane bakamucraftinga mu byo afitemo impano akazajya kugera ahantu aba professional afite managers afite guides yarabaye trained ntabwo ntagari nduva upfa kubyuka mu gitondo nguvuye mu Rwanda ufite imyaka 30 ngugiye ngo gukora muziki hariya ngo hanyuma ngo ube independent kere kufite group wegamiyeho bakwisemo bagukunze ariko ntago byoroha kuzura umunyamahanga ngo thriving muri talent iyariyo yose hariya muri North America so ntabwo ari kibazo ari abagore ari kibazo umuryango ikibazo ni imyaka buriya nubwo uri umuhanga wa gute ufite taraya gute hari giye bitagukundira kugira ngo ubone space yo gupenetra hari ahantu so rero ntabwo ikibazo ari ikibazo niyo immigration nyine wenda nibyo uvuga bifite minishingiro ko iyo uri mushyashya mu gutangira gushakisha ubuzima kugira ngo uzabone icyo ukora biragorana ariko nubwo yagenda afite n'umuntu wamusponsorinze yagiye kubayo nta kibazo cya shift afite kugira ngo azathriving muri industry biragoye kuko nubundi n'abazamuka bose siko bose bathriving hari yagera hagati bikamubana too much industry igira pressure nyinshi rero ntago ntekereza ko abahanzi bacu ari uko batabasha guperforminga muri America ahubwo nuko system yabo ko yubatse ku artiste iragoye pe ntago wapfa kuyipenetra ukuze ngo bikunde nubwo waba uri umukinnyi nubwo waba uri ushushanya ntabwo wapfa kuyipenetra ngo bikunde sinekeza ko icyo kibazo kurenza kurusha ngo bagore ni ngo bajya ku mashift oya ariko ikibazo ni imyaka ikibazo ni imyaka The Ben twamubonye azunguka mu bitaramo abantu hatandukanye Medi twarabibonye ariko Medi akimara kwibaruka akimara kubona umubebe urimo kumva no gusohoka muri state ajya muri Arizona yamaganza kujya kwa meya gusinya ntabwo byari byoroshye niyo mpamvu yageze no muri Arizona muri sober living abandi bahanzi bahuruye Medi we yaragiye ntabwo amaze yo kabiri ngo aba bakoranye nabo n'abamwakiriye bari muri space ndi kubabona ntabwo yagombaga kumeta ntabwo yagombaga ntibyakundaga ntabwo byari gukunda amakuru mfite Medi yageze muri Amerika umutipe muri Arizona umuntu amukubita 10,000 ariko se mwaretse kumutinga abantu mwebwe so amukubita 10,000 arataha ntabwo bishoboka hanyuma niyo mpamvu ndi kubabwira anga nimbivuga gutya mu byumve mbibabwiye mbere ni izina ry'Imana The Ben namara kugira muri Amerika na Pamela akamutera inda akabyara The Ben muzahite mufunga page bizaba birangiye azajya muri music cyangwa azajya kuvuza impanda bizaba birangiye mbabyakirikare kuko ntabwo bishoboka ku bantu bari muri Amerika murabizi mwebwe ndiko ibyo ndiko muri kubyumva cyane so rero umuntu kuzana kuko reka babwire muri Amerika abantu bategura ibitaramo eri cyo wagiye mu bitaramo byinshi byateguwe ntabwo amafaranga batanga mu gitaramo muri ziratuwa ngo bagiye muri Ottawa hehe ntabwo ari amafaranga wavanamo abantu bakora daycare abantu barera abana bakabitaho n'amadorari 20 kuzamura ku isaha niba umudamu agiye kuri shift y'amasaha 8 par exemple ku manywa na tuvugiye ko ku ishuri tu so tuvugiye wenda ko minimum ya daycare cyangwa umuntu ushobora gutekinga care ku mwana nangahe turebe amafaranga uyu muhanzi yagiye gukorera muri icyo cyumweru cyose ntabwo yafata ntabwo yakwita ku mwana ani ntabwo yakwishyura kuri deke ngo bikundi ariko godfather so bivuze ngo income y'umuziki ndeka tubyemere ibyo bintu ntabwo bihoraho umuhanzi yakora reka twemere ko afite akazi wenda ko kaza yagasimburana n'ibyo bitaramo ibyo byatunga umugore umudamu yicaye mu rugo adakora ko bagomba gusimbura ngo ntibishoboka godfather ibi ngibi ndi kunyomoza ko bavuze ngo uyu mutipe ngo yagiye muri gospel ntabwo yagiye muri gospel kuko ari andi mahitamo yagiye muri gospel kuko ntabwo yagombaga gukomeza umuziki kandi afite umwana agomba kurera
komeza twumve muri church uradupinga muri gospel se niho bajya guhungira yagashora kubihitamo ariko nangiye kubwira ubundi ugiye no kuba umwaritiste muri North America audience utagetting ari abanyarwanda ntago byazacamo nubwo ntago byazacamo ko icyambere abanyarwanda nibake ikindi cya kabiri nta nibyo urimo kuvuga nyine nabo bake ntibitabira reka ngo urugero iyo nko muri Toronto twatumiye umuhanzi w'umunyarwanda kugira ngo ubone abantu 200 babiguye ariko hari umwaka cyangwa ni nk'inshuro nk'ebyiri kansi uriya yigeze kuzaho muri Uganda twaruzuraga sale East Africa yose yabaga yamanutse tukuzura sale turi abantu 400 na 500 bivuze ko iyo ukora umuziki nyarwanda gusa target yawe abari community y'abanyarwanda kandi community y'abanyarwanda ni abantu bakepe ahantu nko muri Canada ushobora kujya ukabona abanyarwanda benshi ni muri Toronto wenda Edmonton na Montreal yindi migi ubwo se wagikora ibitaramo ahantu 3 gusa mu mwaka wose so n'abahanzi bacu bakuriye nabo ku expandinga bakareka ukuntu bakincludinga yes gakondo ni sawa ariko bakanincludinga n'izindi musico zishobora ku attract sirahari nyinshi da urugero medi icyongereza erega nubwo nuba batwese medi arimba mu cyongereza indirimbo ebyiri eshatu ariko godfather n'ubwo dufite kinyusi ntiwari muri Rwanda de wowe ntiwaragiye muri California kinyusi kira cyongereza ariko didimanga imbere California whatever kira cyongereza cya Bruce Melody gikora indirimbo ikibazo wowe ukora commentaire uvuga amazina y'abantu kandi nge singunda commenta ku bantu no tukuvuga abahanzi ba rega okay sorry ntabuvuga ku bahanzi riko nge nta kibazo wowe ntuyavuki ariko ndakubwira melody ubu turi kuvugana melody icyongereza bwa kimuniga yagikoramo indirimbo ikarangira akagenda hari akaganiriza ntuzo ntibishoboka yakora no mu giswahili yakora no mu gifaransa hari limite se abahanzi se aba Spanish n'ujye bumva baririmba icyongereza batakizi cyangwa abongereza urumva rero ibyo turi kuvuga abahanzi bacu ni ukuvuga ngo ntabwo turabona umuhanzi ukora umuziki nk'umwuga bakora umuziki nk'amaramuko ndi kukubwira ubu turi kuvugana ngiye kuguha urugero ejo muri Sober Living muri Amerika abahanzi bose barambitse ibyo kuririmba aba producer bose birunda muri Arizona nabo ba Medi n'aba gospel ba muri Canada bose bisanze bagitoka bama mu Bwongereza bose birutse bisanga muri ntuzo bakora umuziki kubera amaramuko nta wukora nka kariya niyo mpamvu uyu nguyu utaragira aho agere bwaragize indirimbo igize miliyoni 100 avuga ngo abivuyemo ngo agiye muri gospel so nduvuga ngo ntituragira umuhanzi ubifata nk'umwuga wa mugabo rutamugaburira akabyihebera ntawe dufite oya ariko godfather abahanzi abanyarwanda bafite talent abahanzi turabafite ahubwo se uretse wenda kubavuga ngo ntago turabagira twebwe abakabaye bashyigikira abana bageza kuri izo stages twebwe turabashyigikira ahubwo ni abo bahanzi urimo kuvuga washyigikira reka nkubaze dushyigikire nde dushyigikira uyu nguyu wari 100 muri Dream Boys uyu nguyu agiye muri Amerika agahita agera akajya kwigira akabivamo dushyigikire Alpha Rwirangira ndakubaza dushyigikire Alpha Rwirangira wari ufite impano irenze muri East Africa ariwe wa mbere watsinze Tusker n'abandi batsinze akabatsinda ubugira kabiri akavanayo kaba k'amafaranga tumushyigikire yaravuye mu muzika gaturango agiye muri Amerika akagenda basaka bari gutwara ikamyo abaro tushyigikira imiziki yarayivuyemo dushyigikire cyari na Nina bafashe bakagenda bakajya muri Amerika amasaha Nina akaba ari gusoroma inkeri undakora mu nzu ya Jimmy abaro dushyigikira barabiretse dushyigikire nde dushyigikire Gabi umutare waririmbaga abantu bakarira ntunkangure aya masaha akaba ari gukora mu mirima akora muri zu y'inzoka muri Australia iyo hafi ubona umutare Gabi abaro dushyigikira Toshomura wajyanye na Brian bagera mu bubiri gatoroka akajya gukora mu kabari mu Budage bagiye bakamukubita icyo bagatorokera mu Swisi yagira ngo usisaga uruko yivuza akagaruka mu Rwanda abaro dushyigikira ndashaka kwereka abo bahanzi bafite impano dushyigikire nde kubwire nde ndekende ngo ngwikinga soca mura byagenze gutenda bwoye none n'iki ko kuri gena ngo njye nyiri ruhande byagenze uretse gato dushyigikire Teta
teta teta teta ubu ngo basigaye yambara kanduka akagenda akajya kuririmbana n'abazungu na gitari ntabwo ntituzi niba kibaho dushyigikira ne Chanel ndashaka kubwira abo bahanzi bose ni kukubwira umbwire ngo twaba supportinga gute umwe aririmba yabamaze gutera ntamwe akabagiye gukoresha bikamuhesha visa successful muziki nyarwanda nuko babona visa bakajya mu mahanga dushyigikire nde dushyigikire uyu nguyu ntuza uyu nguyu wagiye muri nani ninde dushyigikire Safi wafashe yudita akamuhesha visa yagera muri Canada akamutura akajya Vancouver aya masaha akabakora mu ruganda rw'ibisheke ahantu bakora amasukari mureka gato ndababwira reality dushyigikire nemwe abantu mwe dushyigikire Priscilla umva mu wanyi feminine yaje sa mugore wawe yaje so mushyigikire kandi aracyabiri is my friend dushyigikire my friend wahoberaga kuriya umuri gata mu matwi niwe friend wawe yes Christa bazimo bake ndakwiya dushyigikire nde icyo ni kubabwira n'icyo yezwa kuri uyu muziki dushyigikire nde inde umuhanzi ko twa shatani tuye tuvuga kuri aba bahanzi nini ni imiziki nta nkuko president avuze ngo ibintu by'umupira babireke n'abahanzi bacu bajye babikora babireke ntabwo princesse Priscilla uri amwana yararirimbaga kararirimbaga kabisa umuzika wumva ariko nashaka gukora nkoreje kuri muzika rakasa mutwe y'Kigali ibaze kubona Knowless aririmba nka vimyuna Knowless ni urugero rw'abakobwa baririmba nabi badafite ijwi ariko ni we mufimeri Knowless baramufasha mugira kasa mutwe Knowless yafite igikundiro aho twebwe dufata abantu bafite igikundiro iyi ndirimbo yaririmbye kuva namenya Knowless yaririmbye indirimbo imwe iyi ndirimbo yaririmbye ejo bundi kuva namenya Knowless ni izina ry'Imana iyo ndirimbo yaririmbye ndayumva ubundi ntabwo Knowless yaririmbaga na nyakwigendera yanga yarabivuze avuga ati Knowless uraririmba uba yamivuze nkabivuze nkabwo dufata abantu Knowless kuva namenya yaririmbye indirimbo ejo bundi yingi yandikiwe n'umugabo we Clement yingi yuzitabe niyo ndirimbo kuva namenya Knowless ariko ni wari best female w'umuhanzi uririmba seza kwibagirwa nk'abasare kuririmba so iyo tubyihorere dushyigikire nde mu buhe buryo n'ibyatsi tutabasapotinga mbwira umuhanzi waririmbye akanyura abantu agakora igitaramo sitade ntikubite ngo yuzure dushyigikire Amaroni mwakabyaramwe Amaroni yagiye he ndashaka umva iyi ndirimbo ni ukuri kw'imana mama Chantal mbwira iyi ndirimbo urayibuka ndabizi ibyo usabe mbaze